Muraho nanone abakunzi ba VCR Rwanda, turabasuhujeho muri hose tubifuriza icyumweru cyiza. Nanone turagira ngo twigane uyu munsi uko ushobora kwihutisha umuvuduko wa computer yawe. Ese wakora iki? Hari abantu bagira ama computer ugasanga computer rwose iragenda buhoro pe, ugasanga igenda buhoro cyane. Ni ikintu kimwe rero wakora, ariko mbere yuko dukomeza ndakwibutsa ko umunywanyi w'akadasohoka wacu kora subscribe, usharinge rwose iyi video igere kure kugira ngo ibashe gukemura ikibazo n'abandi bafite wenda nk'icyo ufite cyangwa nimba ushaka kubyiga. Kanda kuri subscribe rero kugira ngo tuze tubana igihe cyose dushyira ikiganiro, ubone notification kuri telefone yawe kugira ngo buri uko dushyizeho ikiganiro tubona ko twagishyizeho ukirebe. Reka dutangire. Ubundi kugira ngo imashini itinde, ubundi babiterwa hanini na malware, cyo ni cyambere na virus, cyangwa bigaterwa nanone nuko imashini yuzuye, cyangwa bikanaterwa nuko wenda imashini ifite processeur ntoya cyangwa RAM. Na hard disk ishobora kubitera. Murabizi ko ama hard disk y'ama SSD ariyo yihuta cyane muri iki gihe. Icyo ukora rero, ukaza kuri computer yawe ugakanda Windows R, hakaza aka window kameze gutya, urakabona, ukaza ukandikamo ijambo bita ms config, ukakanda enter, hagafunguka aka window kameze gutya. Ukaza hano kuri boot, ukaza hano handitse advanced option, ukaza ukemeza hano handitse ngo number of processor, ukaza ukemeza. Urabonamo computer yanjye yuko ari kabiri, ariko wowe urashyiramo umubare wa nyuma uzaba uri hano. Urabona iyo ukanze kuri OK ugakanda apply, ugakanda gutya, bahita bagusaba kuri starting imashini. Icyo gihe rero iyo ukanze subscribe imashini irizimya ikiyongera ikiyatsa. Icyo gihe imashini ikora byikubye wa mubare wasizemo uko yakoraga. Murakoze rero gukurikirana ikiganiro cyacu, twibukiranya nanone abantu mutarakora subscribe ko mugomba gukora subscribe kugira ngo tuze tubana no mu bindi biganiro. Murakoze.